Wagwan wagwan nizere ko mukomeje kuyebigeza hano kana kandi mukana kugira igihe ngemeze neza nizere ko nawe ahantu hose uri ibintu bimeze neza gatanu kuri gatanu nizere ko nibura weekend ukomeje kuyendringa neza na esprit nyinshi byatari turi ni igihe culture ni culture talk bari kumwe na Emmy Kinege Badman Baddest wagwan my bro you good or good man okay everything aisle munsi ni muri weekend Natao yo amba yo atiretse mu gutyo aperi yanatsinzara. Uvuga sa neza pe. Aperi ratsinda yatsinze yatsinzwe. Simbe. Yabintu bya sport nago mba mbiye. Nago nyamenye ibyo ari byo. Ngemba mu sinya nivanga mu bikorwa bya politique. Uburyo abakinye nago uyu musabe yitanu gakine gatandatu. Iyo irangi. Rwose. Niyo amba neza. Cyakora mwero n'umukara IP yarageze kuri finale ya Sekafa biraryoshye eh hari kuba Sekafa Sekafa yihe ya makrabu ya makipe Sekafa Kagame Cup Kagame Cup eh ya ndi president ateri nkuko ni ya makrabu ni ya makipe nationale ah gache bizagenda biza nzagenda mbimenya eh nta kundi nyine munzove se ngo mumeze muti munzove mumeze muti inzove munzove munzove hehe munzove nje ntago ariho ntaherega Yeah. Icyakora mu nzove se abantu babo buriya ntibameze neza batoye icyo nzi cyo baratoye. Fundi wa soka. Ah, no njanye soka ni sport cyo nicyo numva. Ese uri kunkoresha sport? Na bazaga mubona. Nta kintu biziho. Eh. Ni sinya ari kwambaye neza amabara ya APR. Urakoze ya APR. Ntago mbizi. Eh, ni ekipa twa igikombe cya champion. Yes. Mu Rwanda. Eh. Eh. Sawa ndabimenye urakoze kumenyesha rero ubwo urumva ni black and white ndabona ni men black and white n'inzuzo abafana ba APR bizere ko bameze neza abafana ba equipe taza nyine nese kuyimbwiye reka mbasuze mbavaze niba bameze neza bakomeze bagubwe neza eh n'abari yo sport n'abamukuru ano n'ubururu n'umweru nge eh oya simbona n'umuhondo se ureba imirari ubururu n'umweru Bruce ni ubururu rikoze ntago urahengeka uravuga ubururu bwijimye ariko haraza mu bururu eh so okay Emmy ni navuga ko twaje muri twatiri kubwira abantu stories nyinshi bya time banakunze n'ikiganiro twakoze ariko barabibonye eh baragikunze man ishimwe bakomeze bagikunde by the way hari umuntu wavuze ngo buri aya mina n'umutima mubiyigirira ubundi se ndawugira No mwiza nta wongira. Emi ni maranga kazu yazi. Konda cyangwa ushyira. Nta mwiza nta mubi nta mutima ngira. Reze. Abantu bitima mu muvuga imyiza n'imibi bimeze bite. Eh rero. Je sinzi niba nana wugi. Twari turi guhereza abantu makuru dutera comments. Ubundi subwirwa n'iki kugira umutima? Wewe wari wabona umutima wawe? Usibye kuba barakubwiye ngo hari ikintu gipompa ngo cyitwe umutima. Wari wawubona? Nge ariko nge ndizera rega. Okay, mukwizera kwa uzi kufuta umutima. Umuntu wese wizera imana. Nange reka nizere ko ngufite ariko sinzi niba ari mu bicya. Umuntu wese wizera imana. Undi savuga ko ari mu bikucuye kuko. Basanga nyine mu gihe abandi upopping amaraso arimo oxygen. Wasanga haru popping amaraso arimo hydrogen na. Wabutarize biology. Kubera yuko ibyo bitwa twigisha muri biology bavuga yuko pompinga amaraso. Amaraso, sibyo? Ugasohora winjiza arimo monsubije mu ishuri icyo nzi cyo we mwarimu wanjye wa biology angoboke gusa ndabizi umana injyana mu byonzi ibyo bintu bindi ntabyo nzi injyana mu ubundi wantangije n'abikiganiro wanjyanye muri siporo unjyanye muri biology mbese urangarukiriza reka twigire mu byatuzanye hano Emmy hari amakuru menshi twagira ngo dutereho comments n'ubundi akorerwa hano ariko tuba tugomba no kuyateraho comments mu buryo buri visual kugira ngo abantu nyine bumve nyine ntabwo ari comment tuba tuje kongera amakuru ku yandi tuka developer story tuba tuje kongera amakuru ku yandi ubwo nyine no developer nuramukumbonye nje hano ngafata inkuru yasohotse ku gihe kuri The Guardian cyase hehe nkajya kuyisoma cyeje nabyihorera ko buri wese yasohotse ku gihe se urumva wayivuga ne nkayisoma se Aye nabwo ayisoma. Kandi nawe waya. Ahubwo naza nkongeramo ibindi abantu batabashe gusoma. Ko cyagena umuntu yandikaga inkuru nari nanjye hari gihe hari amakuru mba ntabonye. Ku buryo nshobora kuba mwayo masaha mbere yo kuza mu kiganiro nshobora kubona andi makuru yongereho. Nk'ubu ngubu uyu munsi nibwo namenye ko Israel Mbonyi atari gukoresha WhatsApp.
kubera yavuye kuri WhatsApp kubera ikizi pause just pause yafashe pause uri n'umukozi w'Imana ibyo bya WhatsApp abone n'uri umukozi nase ukorera iki eme hari kintu ukora atari Imana nge nyemerere yange wiyijyamo iyi yarayitweretse twara yakiriye imyemerere yange n'ubwo yawe nuko dakoresha nase wayihoreye kukise wemeje iyo ngiyo urayizi nase mbonye ngeza kugira ngo nyine yarabimbwiye yakoze public yarabikubwiye nase wawe warubizi ko atari kuri WhatsApp ubwo rero nawe ni nase warubizi ko atari kuri WhatsApp nabyo narinzi nabyo nuko rero a nyine urumva rukosha kutajyaho kubera ko iyo fone yawe oya we ntariho kubera ko atabishaka ah okay aho birumva ngo andi makuru se namo eh namo kugeza kakanya eh bitangaza n'icyo kintu mwemera tangaza bazishyura eh tangaza tangaza kugeza ngiye gukora icyo bita breaking news tangaza from now Israel mbonye right now right about now ni brand ambassador w'ikinyobwa cyengerwa mu nzove oya nako yabye about mbonye kigana ndakiretse sibyo bintu gaho nyuma yoko ari kwamamaza Infinix sibyo nubwo Infinix turakorana turakorana nubwo itaraza permanent nyine ubwo nyongeje kuri kubyo yishyuye ndayo nta kibazo reka nta kibazo n'abakiriya nabo score yo turakorana mu buryo buhoraho ndetse buriya score ari bigano twigeze kugirana abana bishyira mu bikorwa Kenzimani aka kantu karebe uzana amafaranga hano ni nje breaking izi nkuru urumva na Benito mwicare muganire mu byemeze Israel mbonyi yamaze gushyira umuko amakuru y'indani kuko urumva kujya menya ko atari kuri WhatsApp na nica narindi kumushaka cha gukonfirma mbonyi yamaze gushyira umukono ku masezerano ndamwandikira nkabona ntibigereyo ngwe mfayiti wati guhamagara mbonyi arukuntu trust me ubaza abantu b'inchutizi iyo umuhamagaye ntuhita umubona nyine mbonyi yagiye yavuye online arashaka kuhuka wende umuhamagaye ukamuburuka mwandikiye aka message cyangwa ukabuze wenda nka shema ukamunyuraho ukamubwira uti imimese bite wancakiye umuvandimwe ashobora kugufasha nyine mukaza kuvugana ariko mbonye ari pause ari gusenga afite ibitaramo bikomeye afite igitaramo na Nairobi ari gusenga ngo imyigaragambye ihoshe urumva afite igitaramo Kampala ahantu urubyiruko rurimo kwivugisha ngo ruzakora ibyo byose ari gusenga avuga ati mana aka karere amahoro ubundi nkwereke ngakoremo ibitangaza ari pause amakuru rero mfite ya ndani ndani mbonyi yamaze gusinya kwamamaza ikimwe mu binyobwa ntago ngiye kukivuga hano gusa ni kinyobwa kakanya kiri ku isoko ariko gishya muri score we all know ariko ubwo ubishaka kubera ko icyo kinyobwa nago ndamenya na score yiteguye kucyamamaza wasaba kitaragera ku isoko nta kivuga abantu bakibura bakavuga ngo nywe ari no mpamvu nda contract batari bayi ariko bafite amazi score ariko nyine contract ya samazi bafite amazi yitwa Virunga ntagara amazi ni ikinyobwa gishya kidasembuye score yashyize ku isoko kiri mu icupa ry'umutuku na za panashi nabwo oye ntago ari panashi kiri mu cuba ry'umutuku ariko ejo nayo ndi mu nzove narakibonye warakibonye eh kiriya rero nagiye kwita nagiye kureba imyuto za Murera kiriya rero yego mbonye niwe brand ambassador amasezerano yarasinywe nta kiri buhinduke umubare w'amafaranga ndaje impamvu inkuru bitarasohoka gutya nuko tuba tugikora ubucukumbuzi twibaza nangahe bimeze bite mu minsi mike murabona press conference muratangira kubona mbonye ku byapa bya score dushatse tukanasoza n'ikiganiro tukigendera ubwo singwaye inkuru what are we doing here byarangiye mwinjije abantu mu miriro mwinjije muri show uyu munsi turi muri weekend reka duha abantu show dore show ya kabiri asem kofite nyinshi aya reka tubane tujye kwa Kizi reka tubane tujye kwa Kizi producer Kizi press Kizi ubwo nyine kugira ngo abantu bahite batangira ngo barebe minota ya mbere ngo urajya he guma hana ariko nari ngiye kuguha inkuru we kucinjanye kwa Kizi ni wowe uyoboye ikiganiro niwe dukurikize honda dukurikizeho Kizi Kizi yasinyishijeho bita la reine la reine la reine la reine la reine la reine ubisoma uko ubishaka kubera ko reine impamvu tubivuga gutyo ni no ntagari ntagari ne la reine la reine la reine
ubwo wabisoma kose I don't care ni izina rishya mu muziki azaza no kuri aya meza tubwire uko basoma izina rye amwemeye urumva uriya we noneho se ko ari muzima uriya mukobwa wamwumvishe ni muzima cyane twagiye indirimbo ye wayibonye yashyize hanze agateza kuri yitwa gute uvuga ngo ikintu gihari ngiye kuguha amakuru ariko se nonora nanyica uno mukobwa nese uharahanda ahantu bajya uno mukobwa wabonye producer Prince Kizzy yashyize ku isoko nditinya track wait and it yaramaze iminsi asoya gatiza ari gucura kwicurangaho gitari track wait and it ubundi uwo mukobwa ntagasanzwe ari umuhanzi numuririmbyi umucuranzi akaba numukoach muri ibyo bintu numwarimu wigisha umuziki afite abanyeshuri yigishaga umuziki Kizzy niho yamubonye nahoze mbona ari ikinyamakuru cyanditse ngo ni mushikiwe ariko baraniga of course ariko mbere yuko bigana Kizzy yaramuze yarazi kuri umukobwa ari mubi ku muziki nyuma rero baza no kwigana ubuhanga bw'agenda bubona ntiwabonye nkuru kubavuga ko ari mushiki wese yego Kizzy ninjoro yakiriye message ya mama we amara nk'amasahane ari kwisobanura yanze kuyifungura avuga ati mero bagiye kumbaza ikintu mushiki ndabonye mushiki wanje nazi ene numuhanzikazi mwiza biganye ku nyundo by the way bariganye cyangwa yamwize imese bariganye we mwariganye mwize hamwe ngira ariko warubaze ariko warubaze ari mukuru kuko niganye ahubwo na bro uri yatwigana gushushanya bita Simmons Bruce ndajyana no musoze bro uri umukobwa bamwita Simmons Bruce okay no mwana uko biri kose umukobwa muraziranye no mwatambye numukochi mwiza ntago ronje hano abantu bazi abantu babyumve ntabwo nje hano kubabwira ko Kizzy yasinyishije umukobwa ibyo byo twabivuze rubanda barabizi ariko abantu bazi na Kizzy imbere hari ahantu nyine nabagandi njye nigeze kwakira Kizzy mu kiganiro barazanye oye bamaze igihe bakorana niho njye na ngiye kukubwira bakorana bari kugani buri afite indirimbo nyinshi muri studio amazi iminsi amazi igihe kinini na producing cyo gisige cyaru gusohora imiziki kuzana rero byari uburyo bwo kumwereka televiziyo bigenda bitya ku ma radio atandukanye baragendanaga muri studio zitandukanye baba bari kumwe nyina ari yabanje kumutinyura industry for information ahanga niwanaganishaga uyu mwana w'umukobwa umaze iminsi yumva ikintu kitwa album ya Bruce Melody yego warayumvise yakiza afite indirimbo zirengesha 6 kazi muri ze 6 rero harimo imwe yanditswe n'uri ya mukobwa ndamwemeye ni muzima cyane kandi noneho iyo ndirimbo urumva uri umukobwa niwe wayanditse niwe wayiririmbye ayuguri ayiha melody kugeza kakanya andi makuru ari behind yaba yaraguzwe yabitaraguzwe cyabaye ibyo ni ibindi umuntu aba agisha ayo namakuru y'indano tavuga ngo album yahinduriwe n'izina afite nyinshi afite album nyinshi afite album yakozwe na Madebeat afite album yakozwe na Element afite niyo ngiyo yakozweho sample hinduriwe izina ariko afite niyo ngiyo oyisho gusanga ari aruko ari guhindura sample ishobora kuba atari yingi yarage atari yo sample ishobora kuba ninda album trust me yego sa unuva Bruce afite album eshatu zibitse kuvuga iyo yari yateganyirije abantu deja zishobora kuba zinarenga ariko izonzi afite album yakozwe na Element producer furu bakoreye ku kibuye afite album yakozwe na Madebeat irangiye ushatse buri mwe twagenda tuyiganiraho ko ndaziza afite na album ifite uhindirimbo nyinshi yakorewe na Kizzy iyi ngiyi nyine ariko bari sample nayo nshatse nakubwira impamvu ari nayo asha oya iryo zina rya sample ntago nzi niba ari ya Element ntago nzi niba ari ya Kizzy icyo nshaka kukubwira nuko kuri album Bruce Melody amazi iminsi yamamaza hariho indirimbo iri ya mukobwa ariko ni sawa ikiri no muri retige Bruce ataratsindirije na kwijana abantu bavuga ngo kugira ngo album isohoke kujya ibintu bigende neza nuko niyo ndirimba ikibazo cyayo kizakemuka abantu babaye butare cyangwa babaye nyamagabe bazuri ya mukobwa no mwana w'umuhatambye byatari kubera ko bro we tura nyine twarigana aho yabyiwe rero ubwuzo umuguzi ntaribe so igihari rero kuri Bruce Melody nicyo ngi kuri Kizzy nuko uriya mukobwa niba ari umukobwa utarasona indirimbo nimwe akaba yakora indirimbo igakundwa na Bruce Melody akanayishyira kuri album attention nago ari yandirimbo isohotse just single kugira ngo abantu babe bayiririmbe ni indirimbo iri kuri album
ayo ni amakuru abava kandi nyine kugira ngo umuntu yemere kugira ngo ujye kuri discography ari ibintu bya dana igihari ntago nzi nibyo ndirimbo zasohokura mu koga kifiteho copyright akifiteho uburenganzira kuko bashobora kuyiba umwambura bwose akavuga ati no kuvuga ko wayanditse twakwishyura ugende as long as you get paid vandimwe kwishyura byo nta kibazo babifiteho kijyanye no kwishyura nta kibazo babifiteho namukanya tugiye kubigarukaho so icyo abantu bamenya ntago no mukobwa ari mushya mu muziki numukobwa uzu muziki numukobwa wize numukobwa uzi kwandika numukobwa uzi gucuranga numukobwa uzi kuririmba abikora nk'umuntu wabyize ushobora no kubitoza oya abikora nk'umuntu wabyize n'abantu babonye mu gitaramo cya Daniel ara ma back singers tizange z'abahanzi kazi musanzwe mu muziki dusanzwe dufite ikibazo cy'ubuke dufite ikibazo cy'ubuke bw'abakobwa mu uyu muziki ibyo uri kuvuga niba tugize ntago ari promotion ngewe iyo mbonye umwana w'umukobwa injiye mu muziki numva nishimye oya ni tala so none akaba ari n'umuhanga kuri icyo navuga mama hotel Norris Bwiza Airways Arinsano Marina Arioni abahanzi kazi bose muri rusange mwakiri no mpano cyo ubu ninge nakifuje kubona habaho nkihuriro ryaba bahanzi kazi ko wenda twanabivuzeho cyangwa tuzajya n'undi mwanya wo kubiganiraho bafite ibibazo bahuje bamwe banyuzemo batari kunyuramo abandi bari kunyuramo abandi bazananyura bakwiye ko bafite ahantu bahurira nigeze kubona teta Diana akora forum y'abahanzi kazi babagira n'ibiganiro amasesiyo y'ibiganiro bajyanye ko mbona ari nk'ibintu ari nka wenije hari yarashatse gufungura cyangwa gutangiza ari ibintu bya formalite yashaka kurangiza ngo bive mu nzira no mama ngiye ndifuze ko aba bahanzi kazi bagira platform bagana niba shaka ntibe nihuriro basi bakora na ka group ka WhatsApp uyu mwana w'umukobwa uje bamwakire bamwereke urukundo nawe yiyumvemo ko ageze mu bandi donc abone Knowless abone Bwiza abone Ways abone Marina bahure banamuhikaze yiyumve muri icyo kintu agiyemo kuko uyu munsi afite imijugujugu y'iwabo bari kumubwira ngo ahangwe ibyo bintu ugiye mugiye kuba indaya n'urugero ntabwo nzi niba uriya ari kubyo bari kumubwira ariko abandi benshi turabizi bibaho iwabo bo barasapotingaga cyane no kwemera ngo ujye kwiga umuziki no ariko nzi n'abandi babikora umwana w'umukobwa aza mu muziki afite imijugujugu kuva iwabo kugera ku nshuti ze ndetse yaba afite na boyfriend utabishaka ariko kubera ko impano mu kiri gitaka bijyamo yegezemo rero akabona na ba bantu bo mu muziki ntibarimo kumuha ikaze ntabwo mubyitayeho ashobora gucika intege nyamara iyi n'indi mpano twungutse on sait jamais Knowless amaze imyaka cumi uyu munsi ari guserebura imyaka icumi amaze asohora album ye ya gatatu ntabwo ari iya mbere ni iya gatatu yitiriye papa we sibyo Butera album yise Butera ni album yasohoye 2014 ku itariki 19 z'ukwezi kwa 19 z'ukwezi kwa karindwi so imyaka byibuzuga ni album ya gatatu ni imyaka irenga 13 Knowless amaze mu muziki babwiza bamazemo itatu bamazemo ibiri baways bafite iyo bamazemo uko biri kose ari experience bafite barushuriya mukobwa kimwe n'abandi benshi so niba rero haje umuhanzi kazi nkuriya hakabayeho platform bamwakire bamuha ikaze n'abantu bose kandi imana ifasha abashyize hamwe irabasanga kubera iki batishyira mwari abandi bahanzi benshi njya mbona b'abakobwa ukabona nyine ntazaho guhera kubera ko n'ubundi impamvu atazaho guhera we azi ko muri creative industry cyangwa se mu muziki muri rusange bamubwiye ko iyo ugiye gukora umuziki uhura n'abahungu bagusaba kuryamana nawe ubundi ahandi bakaba bamubwiye ati ariko bisaba gutanga amafaranga kugira ngo ubone promotion aba afite ibintu byinshi yumva nyamara afite indirimbo nziza byaba byiza byibuze abaye afite umuhanzi ari buganirize mu gihe rero mugize imana mukamubona nk'uyu nguyu nuhura na Bwiza nuhura na Marina nuhura na ne waracyari mushya ari bubatinye abafata nk'abasitari amaze iminsi abafana arabafana mumwereke kwiyoroshya mumuhe ikaze n'abandi ariko ntibamugore bamuhereze urukundo ariko ubwo ni uko ari we mvuze kubera ko ari we hari n'abandi benshi ndi kuvuga n'abandi bantu baba promoter batari abakobwa ibyo byo ni ibindi tuzagira umwanya wo kubiganiraho kuko dufite ikibazo kinini cyane sesto ku muziki w'abakobwa tuzagira umwanya uhagije wo kuganira kuri iyi topic kugira ngo abantu ndifuza ko iki kiganiro kizabaho gikemura ibibazo bimwe na bimwe nta kibazo cyangwa kigira bamwe gifasha mu buryo bwiza tumuhe indabyo ze nazifate
Kizi wabaye umuntu w'umugabo cyane. Kizi ni muzima. Eh, ni umuntu w'umugabo cyane nyuma gufungura studio ye. Hybrid. Hybrid music. Yamaze no gusinyisha umuhanzi kazi wambi. Iyo umuntu avuze nka hybrid n'ikintu bita niyumvira ni. Iyo sindi? Hanyuma waruvuze ngo mbere tuvuye kwa Mbonyi, warugiye kudutama ari kura. Ankurikizeho oya kubera ko twe tumaze no kuvuga n'ubundi kuri Bruce Melody. Warekuye nyamara. Kubera ko twe tumaze kuvuga kuri Bruce Melody reka dukomerezeho. Reka manza nsoza aka ka Bruce Melody. Abantu babonye Bruce Melody yari ku yindirimbo. Track Sowe. Sowe. Yari maze igihe bayimwishyuza. Sowe to kabisa. Sowe Sowe. Yagiye Nigeria bakora. Wherever you go. Nago ngewe ndi umuhanga mu by'imiziki sinzi ubwiza n'ububi bwayo. Ntabwo ndu abafite ugutwe ko kumva umuziki babigize babihugukiwe nibo bazi technically icyo iriya ndirimbo isobanuye mu buryo buri technique. Nje hano ngiye kuvuga nk'umunyamakuru ni piano wishakiye amakuru ntabyo nzi ibyo by'amapiano sinzi gutandukanya piano n'ikinimba nje mbibona mbibyina. You have to be updated. Bamwira bati kinimba ngahita ngira gutyo piano ngamenya ngo nibyo eh wallahi. Ejo ndora byinge umuvandi mwaraga katara kanya no yati bi ahantu mbyinira ni hamwe hana ariko ari aka geste wakoze turi mu kiganiro kama pia ndo gato ke namukanyara kandi na tongubita ndakwemeye cyane wari kuvuga ngo makuru ya ndani aya ndani abantu babakwiye kumenya ubundi ndirimbo kuba yasohotse ntagari inkuru ntabwo ari inkuru n'izindi zirasohoka ko nubundi melody niko kazike nari John yasohoye ndasinya ariko nasinya na social mula uri umuhanzi gusora indirimbo n'akazi kawe ntagari inkuru ahubwo inkuru nuko butasohoye indirimbo kandi uri umuhanzi n'abantu bajye bihangana ndibabona tumaze tubonye The Ben amazimo umwaka ntandirimba sohora tukamwataka ngo kutaduye indirimbo tugakora izo nkuru nukubera yuko akazi ke tuzi nta kindi tuza akora n'umuhanzi iriya pressure agomba nawe kuyumva nitubona Bruce Melody amaze amezi yose yaramaze atatanga umuziki iyo pressure agomba kuyifiringa nundi muhanzi wari we wese agomba gufiringa iyo pressure Christopher arayifiringa King James agomba kuyifiringa buri muhanzi hano yakubwira ko iyo pressure ahura nayo twigiriye ku ndirimbo ya Bruce Melody yasohotse rero Sowe urumva ni ndirimbo made in Nigeria fully 100% fully kabisa yaravuze ati nge ngiye rwose abo bantu bare rwose ibyo barimo reka ngerageze ja uku vraiment amaburi wese avuga ibintu uko abishaka sinzi ibiki kuyindirimbo ubwiza bwayo no kuba hit niki nge ntabwo ari nje ubigena sinabizi ariko yakoresheje abantu bafite amazina bro ni investment ariko nanone ntago kuba waza mu isoko ukagura umupira nk'uyu ukagura 200,000 hari ahantu ushobora kujya kugura no umupira bakakugurisha 200,000 nanyu ni nyamirambo nka ugura 10,000 rimwe na rimwe ukanambera cyangwa ukakubera kuruta uko nge nawuguze kandi umenze umbereye ibyo byo ni ibintu bisanzwe ntago Bruce Melody kuba yemvestinze mu iyi ndirimbo ari ihame kwiba nziza ni ibintu bitandukanye nase investise mu wo kishyize mu muziki ntaho bihuriye no kuba nziza cyangwa kuba mega hit ibyo tubanze tubishyire ku ruhande n'abantu bataza kumva turi kuvuga ngo yemvestinze nge w'icyo nishimira nuko uyu munsi umuhanzi w'umunyarwanda yatangiye kugira indoto zo kumva ko yakwe investinga mu ndirimbo nk'iyi ngiyi sibyo which is good cause niki bivuze nimvuga ngo yemvestinze umuntu ari buze kwicara yibaze ngo ngwiki Bruce Melody ino ndirimbo mu buryo bwa audio yakozwe na n'umuniga witwa Mighty Man yitwa Sax Barista mix by Mighty abantu benshi bakurikira indirimbo zo muri Nigeria baramuzi sibyo ni nayo yakoze kuri ya track Call Me Everyday You Go La Vie Everyday yanakoze ntuza yanakoze ari indirimbo ya Davis D yakoze last time bagirana n'ibibazo barayisiba Yatranzemo saxophone niwe unono wakoze Mighty ni muzima cyane niwe wakoze mu buryo bwa audio iyi ndirimbo ya Bruce Melody ya Wizkid na Chris Brown you see yayikoze track ni ya Uba ariko yayikoze nawe yayikoze urumva niba umuntu Wizkid na Chris Brown na Chris Brown ni Chris Brown ita Breeze
yasohotse ku itariki ya 20 z'ukwa gatandatu na 12 nayo yakoze niba umuntu nkuwo rero siba mwizera sibi akamwizera Wizkid akamwizera ndinde wo kutamwizera icyo cyo tugishyire ku ruhande suruca abantu icyo mu buryo bwa video kujya umve ko detail yose ifunze mu buryo bwa video Bruce Melody na timu ye baragiye bakorana na company yitwa Nouvelle Films ni company muri Nigeria ikorana na labels akomeye harimo Marvin Records ya Don Jazz ya Don Jazz irimo ba Boy Spice Fabre Boy Spice La Depot uh-huh. Arrasta uh-huh. Crayon nari ntegereje ubumaze kuvuga Arrasta byiturekere nta Johnny Dream uki akere kare kuvuga Arrasta abujye bavuga mbere na Rema yararimo yabujye bavuga mbere Arrasta agomba kuza inyuma y'abandi ukivuga Arrasta nta kindi ugomba kugira ukunda Arrasta cyangwa sibyo ndamukunda cyane harimo akorana na label yindi yitwa Empire Empire irimo bano z'aba Black Sheriff buriya Empire nabwiza arimo Empire ni company y'abanyamerika birenze kuba label ni company y'abanyamerika igiye ifite amashami nashake buriya arimo nashake arimo urumva bakorana na Empower Empower turayizi kubera ni y'umushuti wacu hano mu Rwanda Mr. Easy irimo ba Dropboy Pondek ba Fev ndetse n'abantu akorana na iyi company ikorana na Marillion Music ya Naira Marley nge namumenye by the way ejo bundi ku rupfu rwa Rwano sa rwa rw'umujene witabye Imana bavuga ko bamunywesheje ibyo byabwenge sibyo nibwo nayimenye cyane nari nyizi ariko ntago bya byadane so iyi company rero iyi company yashinzwe n'abasore babiri urumva mu 2020 urumva yego umwe mu bayishinze yitwa Femi Dapson yego Femi Dapson yikoreye nyiri company umwe muri babiri bashinze iyi company nawe ari mu bashyize ukuboko kwe kuri iyi ndirimbo ya Bruce Melody. Wa musore ni Mobad. Mobad, voilà. Imana imukomeze imutuza heza. The management of Naila Maria. Yeah. Imana imukomeze imutuza heza. So, Femi Dapson, uri mu bashinze iyi company yitwa Nouvelle Films. Nouvelle Films. Nouvelle mu Gifaransa. Nouvelle Films. Umwe mu bashinze company yishyiriye ukuboko mu ndirimbo ya Bruce Melody. Uyu nguyu rero usibye uyu yiyambaje undi musore bakunze gukorana mu maproje atandukanye babonye nk'ibiraka hari undi musore bakunze gukorana witwa Perix Definition. Yitwa Perix Definition voilà. Uyu mujama Perix ni umwe mu ba directors umwe mu bantu batunganya indirimbo hano muri Afrika indiscutable mu gifaransa niko tubye ariko umuntu utazi igifaransa tuvugana abaye hata nka Casp indiscutable monsieur subiramo indiscutable merci petit frère abantu bari kubyumva uyu mujama yakoze ku ndirimbo za danje harimo track bita Sham Yarema Siyo track yamugize umuntu wa danje. Calm down ni yari yaje mbere. Ariko Sham yaje ari backup. Yarakonfirmira kuvuga iti Calm down ni buriya Sham ni yaheruka. Iravuga iti wowe Rema impaka ziracitse ku isi bakumenye nk'umuntu wa ruturu. Yego yarakoze kuri City Boys. City Boys coming from I told them album Urbana Boy. Iyi City Boys. Ya indi bakubita ngo. Ariko sha nje nabibonye urumva sizi zonye nari nindi yakoze hari nindi ya Bana Boy yakoze yitwa indi track yakoze bita reka nsibanze hariyo bita wave yande make nobody stress me yande iyo bita central c hari nindi nabonye Bana Boy yakoze ni nyinshi yagiye akora abahanzi benshi bakomeye hari nizo ya hari niza simina gembona ni nyinshi cyane nafasha umwanya wo kumureba ariko wave niyo track nabwo ko iheruka ugiye kumureba ugiye kuri profile zabo bahanzi nani zabo banyamuziki Bruce Melody yakoranye nabo urumva abaye icyo yagiye gushakayo ari cyo bamuhaye yakoze na yawa track ya Fabio DML urumva
Kasupa banza wumve ndakumva anko nagwarada gwagwarada iyo ni ishyari reka ishyari wumve abaye icyo yagiye gushaka muri Nigeria kwaba bagabo ari cyo yazanye attention ha bide wano chawa umuntu yatangiye umuhanzi yatangiye izi wundi ibi nibyo bikorwa iyi niyo move iyi niyo move nje wiyo neme ndemera iyo utaranyemeza mba twatuganira ibindi sara turakwemeza oya hari ibintu ntaremera niba umuntu nonono waze mbona tubereyo hano gusoma ari nahandi ugende ureba makuru noze mbona witwa Kenny Mugarura niwe ushinzwe ibikorwa byo muri 155 AM n'ubundi reberera inyungu Bruce Melody noze mbona avuga ko iyi proje bayishuyemo miliyoni 50 umuti propose kabisa rakwandika yawe ati any support kabisa bya birenze biba yari byo yarayishuye imayo mafranga ahubwo ni make oya ni make miliyoni 50 bro imi ni make audio yangahe none sereka nkubaze kereka erega nuko ataragize ingendo zijyayo yagiyeyo aha ndetse ntiyagiyeyo rimwe anajyana na team yagiyeyo kenshi anajyana na team ngo rucabane oya ariko Bruce Melody afite ari mu bahanzi afite tickets yarande for free oh yes arimo nda I'm not sure 100% niyatarimo hari uburyo biyeranje amatike akaboneka mu bandi bahanzi bazifite kwa remember ko abajya Belgique ejo bundi yarari kuzishaka gutyo donc ni ibintu tuziranye uburyo ni ibintu nzi mu bahanzi ntago mbiziranye na Bruce Melody ariko mbizi mu bahanzi uburyo bashaka amatike free tickets yo Rwanda ifitanye amasezerano n'abahanzi batandukanye hano na Ben buri agenda for free Ben babitwa ba none reka ndeke kubavuga kugira ngo oya nta muntu ndi buvuga izina uzi ibintu wabukoze tekereza inshuti za Ben zose zizaje zimuhamagara zimubwira ngo wana ngo batubwiye kufita amatike y'ubuntu nta tike z'ubuntu benefit oya kandi wabifuza icyo nababwira hari abahanzi emi yacima kana n'ubwo neza ibyo bintu ni ibyawe bikora tike Bruce Melody wa yima Ben ngaho ni Bruce Melody yenyine ifite nabwo watangaje wasanga atazifite confident ko atangaje nakubwiye ko icyo nakumenyesha urumva nanubwo ari za free ni swap deal ni swap nyine bakoresha ibihangano byawe mu ndege Nesumva tari ugenda muri Rwanda ya buri muntu uzabona igihangano cye muri iriya ndege uzahita umenya ko nawe afite recompense ya mara oya byanze bikunze nabe nabe ari duri abishyiraho niba utaragenda mu ndege ngo ubibone uzagenda ubishaka kuri Google ubundi iyo niyo breaking news y'ibintu byambonye bireke igihari ubu dore story ni imwe ehe kereka numere zirenze iyo ngiye ariko ibintu byambonye igihari niyumviye ko byatika y'ubuntu abantu bari bereshe katangira anikire Ben abeshye kubasura ikintu gihari ukwiye kumenya nuko Bruce Melody yakoze move nziza yadanje igisigaye no kumenya ngo eske ibintu nagiye ninchaka kuri aba bantu bari right ntibeshye asembe kuri kubica ku ruhande nibyo bampa mbese sengura ikihangano wacyumvishe ntabwo turi kuvuga ikihangano tutumvise nje ntago nyanga uburyo uri kubivuga wagira ngo wabane nakubwiye ko ntajya nivanga mu bintu bya politique ibyo ntazi nakubwiye ibyo nemera baburetse se nakubwiye ibyo nemera nk'umunyamakuru nashatse amakuru mbona amazina akomeye y'abantu bakoze kuri indirimbo big shout out kuri team ya Gayeri kabisa bakoze ibintu igisigaye rero reka igihe tujye umwanya ubutatu zakora song review tujye tuzana igihangano ugeze uyikore njyewe sindi umuhanga muri ibyo bintu uzazana abahanga bayikora numva nabo muri song review cyakora nk'ibingi byo kuganira ku makuru umuntu abashakisha hirya hino aho nzaza mbese abahanzi bakora iki abahanzi batunda imizigo abahanzi ariko tekinike icyo bita tekinike de voix umuntu akubwiye ati hano nawe se nk'ubu ngubu umuntu akubwiye ati hano uyu muhanzi iyo zamurijwe iyo rimanura kidogo iyo va mu mapiano agakora agakora icyo bita ikinimba utuntu ngutwo ngutwo ntago nge mbizi bamayiti popo babyize barahari bayigoruma abantu barabyize barahari dani nanone yarabyize arahari hano hari abantu babayitsiri mu muziki ubusa ntago njya kumvira bakavuga ngo indirimbo ifite imyandikire myiza mbabarira cyane nandisi yihe kugira ngo mperaho ariko nawe back in days back in with days uraje ari kiganira bya kwanye no muntu bita Sabe Murungi turamusuze byatari Sabe Murungi my good friend by the way buriya akana ari bintu navugira kuri mikoro nawe ariko ni nubaha Sabe ariko I personally ngewe nyine ndamwira oya nje nk'umwanditsi wandika inkuru za showbiz nje nk'umwanditsi Sabe ariko abanditsi barabake nje nk'umwanditsi wandika inkuru za showbiz nubaha Sabe nubaha Ibambe Jean Paul
ubwo ndiko kubwira abantu ngenda nagiye ngiwe mbona ibi manera kiza Théogène numukore gwe umunsi aracyakora abantu tarajyaho ndikuvuga abantu wenda batacyandika mu gutara makuru no kugira inyota yo gutara makuru Sermane akazamo ubitanize Imana Sermane mu myandikire y'inkuru uhaye umwanya ibyo bindi bitaguha umwanya kwandika abo bantu naga abantu bajya baha ama credits ariko ngiye hari ubwo ndivugira abo abone giye mbona muri showbiz hari umutipo yaje kujya muri sport uyu yitwa Christophe Renzaho Christophe wo kuri asiga afite website yitwa Rwanda Magazine ifata na afite hari abantu arabitwa ba musafiri ngiye nagiye mbona banditsi hano ariko sabe Sabe arimo. Sabe ni. Baza kwerekera Dive hari article yigeze kwa. Sabe ni bindi bindi. Aho ibyo bya article byihore. So Sabe ni muzi. Kuri indirimbo ya Melody rero. One comment. Melody yakoze akazi keza. Timu yakoze track wayumvishe. Timu ya Melody yakoze akazi keza. Ni bivuga ku mafaranga. Yinvestinga ku bantu banya burindira. Ibyo riko burindira wumva. Yinvestinga ku bantu banya abo. Sibyo? Yego. Igisigaye nuko bamuhaye ibintu bya nyabyo ase emereka ngubaze urumva ebi winchika uri kugwepa kandi nabo bishoboka none nkore iki kugwepa giye kuba umwanya yewe technique nta zonzi reka urabura karo kamwe giye kuba umwanya niwe guhereza ngo numusaze akubita umuntu wese abonye niyo wabaye umwanya hava hano nyine okay ngombaze ase ngombaze indirimbo wayumvise nayumvise Bruce Melody naga ari umuhinzi sibiraye kandi nibiraye ugeze ku soko nibiraye ugeze ku soko turavuga nibiraye biraboze cyangwa ibiraye bisa neza urabikora nabwo yenda wowe ushobora ko warabyize ariko nge nabwo nabyize ushobora kubivuga kandi nawe nabwo wese agronomy ibyo wese bitandukanye nibyo ngibyo ariko ushobora kuvanga ibiro ibyo nari bi go so ushobora kubivuga yego na skills ufite kuri byo ariko hari common sense hari ibintu umuntu wese abazi ntago narebikira iyi hari nkumvuga ngo kiraryo ariko wakiryaho kumva kirero n'ese ndirimbo ni wayumvisha okay kireka ntangaza kuvuga kandi ubutayumvise nayumvise indirimbo umvise imeze gute nayumvise ni indirimbo ngendiririye kubanza kubaza abahanga mu by'imizi kamera n'izikuri yemi wenyine na ngewe ndindiriye kumva ahubwo abantu bajye muri comment ahubwo Casper kamite muha abantu bajye muri comment basengure Casper ngenda ashaka kumuha umukoro Casper nagenda dushakira abahanga mu by'imizi ikindi cyakabiri ibintu ukoze uzaje tuba dukora ikigana abantu bagende bafata abantu bafite bagraduate muri journalism ngo ni musesengwe ikindi cyakabiri ubwiza bw'indirimbo buba igihe cyo kumva indirimbo nkumva ni nziza Casper yumva kumva si nziza ahubwo abantu muze kuri igihe kare muduye ibitekerezo indirimbo mwumvisha ari ishenyara priority yawe ni priority ase urimo uranyumva abantu bagende ari muri comment muri section ya comments indirimbo mwayumvise mwumvishe ari ishenyarazi ko tubabwiye ibyo yatanzweho n'abantu bayikoze emi itarahwewa indirimbo wayumvise ni wayumvise nke ariko nagusubije Dive uyu muntu sinamusubije nge kandi kandi utanzaza mu bounce hano mwabonye uburyo emi yasenguye umuntu witarahene ukabona nyine none se He was confident. Ntabwo aba producer n'aba directors ntabwo wigeze umenya ko bari bayikozeho. Nge nakubajije ngo indirimbo wayumvise. Wabasha kwemera ibisubizo naguhaye. Nasi indirimbo wayumvise. Nasi ushaka ko ngusubize icyo ushaka. Oya nagushaka gusubiza icyo ushaka. Nagusubije rero. Indirimbo wayumvise. Nayumvise. Wumvise indirimbo imeze gute? Nge numvise indirimbo. Ubunyera. Nirinze. Rero Emi, wowe uri kwakosubiza. Banu mwumvishe Sowe ya Bruce Melody. Ugenda muri comment. Emi, uri kwakosubiza kugira ngo tutamwe ntambwe 18. Nta ntambwe 18 nita. Kandi ubu ngubu ahubwo ni giri kwitamwe ntambwe 18. Wowe, ngirimo ngo nayumvishe ngariko. Icyo ndi kuvuga, abantu mugende mwabonye iyo ndirimbo. Ndi kureba region hari atumugire ngo. Ubundi nk'icyo nicyo ba wakoze. Anyway, turamuzana na kuri nasinye. Ikindi cya kabiri. Indirimbo imeze gute yemeye. Nyine wowe ubwo wayumvishe. Wumvishe indirimbo wakumva rimwe ukongera ukayumva kuri wowe. No comment. Uranyuzwe. Abategabi baramubarishije muri arimo. Mbese. Ariko nari marerega niho nagakopi. Ngo rese ngo tegabi ngo jo. Oya nje afa indirimbo. Reka ngusubize. No reka nkubere open. Yego.
ntago nshobora kumva indirimbo rimwe kabiri gatatu ngo mpite nyijajing ako kanya. Sibyo? Ubu ngiye gutaha mfata umwanya nyumve nyikure muri ekuteri nyishyira muri speaker nini mu rugo mfite speaker za original nongere nyisubiremo. Original ntabwo tubyitaye ukomeza ufite speaker. Nongere nyisubiremo nyumve ufite speaker. Ejo nzagaruke nongere nyumve nitugaruka kuri izi mikoro. Usambaza uti yandirimbo wasanze bimeze bite. Kandi ubugira ngo uranywe pici. Uranyuzwe? Nawe ngo hayi ngo numusaze. Hanyuma. Hanyuma ariko tukiri naho ngaho. Tukiri rwose tukiri kuri melody. Ubonye ko Phantom ari hano? Phantom yakoze kuri Sugar Cane. Wamubonye? Namubonye kare. Yakoze? Kuri Sugar Cane. Yakoze kuri ye. Kare nahuye n'umuntu witwa Pastor P. Yabana boy. Ariko na Sugar Cane niwe yakoze. Kare nahuye n'umuntu witwa Pastor P hano. Arambwiye ati bro. Phantom, ibintu wanditse. Urabizi ari I Kigali. Ndagira nese P. Uramuzi ati ndamuzi. Wabonye ifoto benda gusa ati. Ati nabonye basa ariko kubyizera ko ari hano biri kungora uribuka ko Pastor Pia subiyemo ye ya Bana Boy ayikora none mu buryo by the way nkumenyeshe ko Phantom yamaze kumva iri ndirimbo yaje abizi yaje yize ya Pastor Pia ni nziza byatana bagomba guhura bakaganira ku buryo bw'imikoranire oya ni nzima byatari Phantom no producer Phantom yaje hano abantu batabanabonye inkuru gutyo bigahita gusa reka tubaraburi Just kiba kitugenza se kugira. Asa cyahari. Arahari. Ah dushaka umushaka. Yaje hano mu kantu kameze nka uritari? Uritari kabisa. Ijyari? Nka this coming. Abanyarwanda ntubabeshye. Okay ndaza kumenya niba ndaza kumenya igihe azagenda ndaza kuguhuza nawe. Ndese kuganiza. Kandi arukuntu ndi busy muri iyi minsi. Kuganiza Phantom se. Arukuntu ndi busy muri iyi minsi. Kuganiza Phantom umwanya w'uko. Oya ngiye kubaza kuganiza Phantom se. Sawa. Nkwemereye ko ndamuzana kuri ameza amaze muganira bisaba iki se bisaba amagambo se bisaba amagambo ndese nake amagambo nge nuko maze nuko mu minsi iri imbere mfite umwanya muto cyane ko mugiye mu gushaka amakuru harama dufite na kwatati nyinshi twanamo mugiye amakuru menshi yego ngiyewe ya masaha abandi baba baryamye bari mba ndi guhiga nk'iyo nkuru ya Phantom nayimenye sa ejo sa ebedoin dukomeze kwihanganisha mugenzi wacu Bianca nayimenye ngiye mu kiriyo kwa Bianca. Paul San Bianca. Ni mugoroba nandi ku kiriyo kwa Bianca. Uyu munsi nago byankundiye kujya gushyingura abashyingura irusororo. Nawoze mbona abagenzi bacu bahatubereye kubera ko nayo mfite akazi kenshi kandi kamwe katanyemerera kujye kwideplasa. Ako Bianca arabizi n'umuvandimwe wanje nta ntago nakwanga kumutabara ubwo kabakanyuzemo kandi Imana ikomeze kumuha gukomera ikomeze umuryango we n'umubyeyi we imwakire mubayo hanyuma rero dukomeza nibwo uwo mugoroba nibwo namenye ko Phantom ari Kigali kugira ngo mbimenye yarare muri studio n'umuntu witwa Bwiza Bwiza bwa mashira udashira irora komezanye ese ko numushatse kunye oya ni wozanye reka niki irora n'iryo na insubiyemo iryo uvuze nasoje eh wasoje imbere ashaka kuvuga nta bindi fite for the very first time abantu mbye amagambo ubu abantu baba babona uyu muhungu azagereza ku myaka mfite ibintu bitarakaze nasoje so urumva yari kumwe na Bwiza ahantu kuri apartment ari kubamo nge nzajya mbaha makuru mba katikati anageze kwa kumwe mu studio ura parite mari kubamo nanabwiza ngo yawe kumwe nago studios bikiri byende byo kubaka studio Nyamirambo afite studio aho ari kuba afite studio muri salon ngendano arayifite muri salon hariyo Bwiza na Bruce Melody ndetse hari amakuru avuga ko afitanye imishinga na Bruce Melody nase ko Bruce Melody yagarutse cyane uyu munsi so icyabaye n'ikimwe hari indirimbo yari gukorera Bwiza naje kumenya makuru nakubwiye ngo ziriya nkuru tuba twanditse hari ukuntu umuntu asubira inyuma akagenda ashakisha utundi tuntu twiyongeraho za zindi musoma kuri za The Guardian na za BBC na za Washington Post naho ngaho igihe kibarizwa ntukage uzana igihe ngo ukivange n'utuntu tw'amafoto igihe njyamo na hari abantu bicara ku ma YouTube bakakivugisha twaratangaje ariko twari turi competition y'iki twakwaka cyo dushinzwe no kumenyesha abantu amakuru hari ikintu hari indirimbo ya Kevin afite avuga ngo G duhanganye sizaha Kigali Imana twe turahangana ikari none akari cyo toke ntukage uvuga ngo urumva ngo arabantu ngo bafite gutuntu ngo hari ikindi
gumana ngo hari kindi kigani cy'umwanya wawe ibyo bintu ugende ubyumve ibyo ujya kumva icyo kigani rwose nubihaga ugaruke wumve ibintu bibi dukomeze oya ujye ugende ubyumve nubihaga ugaruke wumve nibindi bintu none uvangure ibintu nibi ikosa yakora no kubanza kumva icyacu mbere ukajya muri biriya kuko wumva icyacu mbere ukajya muri biriya ntabwo wagenda oya ushobora kujya kubyumva ariko ukabyumva wimyoza ntugira icyo wumvamo kubera kwimyoza so reka twikomereze abantu bo bagiye kuvuga ngo turi ikintu turamaze twikomere so the reality bwiza ari muri studio ari gukorerwa indirimbo na phantom you see Bruce Melody yarari muri studio ari gufasha bwiza muri studio yamufashaga mu kumuha melody buriya mutagira uko bajya yemera ko ruzi kwiruka akantu urengejeho yiyise melody kubera ko numwe mu bantu beza buriya mu guhimba icyo bita melody naba afrika ngo nabo n'abantu beza mu guhimba melody afrika nawe kese tuzagira umwanya hano tuyiganireho wibuke ko hari ya Danny hari n'iya Majid Black turahereza abantu none njyewe ni afrika se urumva ko kirya cyumwe n'undi bizi byatara abantu abantu bamba barire oya ese imya bana bagambo for the best time ase kubusha kumara mu magambo akwekanya vuga umunsi nzapfa n'ubundi ntacyo buzabona urumva umunsi nzaba mpfuye bizabihuriyemo so the abantu bibeshye ko melody na phantom ari ndirimbo barayi bakoranye ntayo ahubwo yarari gufasha bwiza gusa nk'uko gufasha bwiza ibiganiro byabaye by'uko nabo hari byo bakorana Phantom ari Kigali ataratumiwe na Bwiza ataratumiwe na Melody nakubwiye ngo Bwiza wibuke ko barizwa muri Empire Phantom mbere yo kuza Kigali bayabanje kugana nabo bashake yaganiriye n'abantu babakapakabaza navuze ngo ashake yamubwiye ati arara mukabaga yoya nonyobye boss wa Empire muri muri Afrika umwana w'umukobwa muto yakabisa nge twarihuriye kuri Tres Award na babosi riko muri Amerika nabo twarahuye yaramubwiye ati we nugere Kigali ufata telefone uzahitwamagara iyi nimero ni umwana w'umukobwa uririmba w'i Kigali ahita mwerekana na video yo kuri Trace muri performance ndavuga ati uyu niwe nzakorera indirimbo yanjye ndamwemeye urumva ari Kigali mu biruhuko ntabwo ari bya bindi ngo yaje mu kazi ngo yagize ati ari Kigali mu kwiruhukira nimunahura ari kwica icyaka ntuvuge ngo ariwe ngo yishe akazi ari mu biruhuko gusa ibiruhuko by'aba producer bimeze nk'iby'abanyamakuru tutazahurira ahantu ukabona nkabwiye ngo ni mu kiruhuko ukabona bukeye ntangaje agakuru kavuga ngo none ko waruhukaga iyo sibye kunenga ushyite wanze gutangaza ariko nari washaka ko ntangaza iki indirimbo ari nziza cyangwa ari mbi dukomeza ako si umwana w'umuhungu si igitangaza iyihe ngo sowe reka mfate umwanya nyine nyumva I must fall in ese kuki ushaka ko mbere wherever you go hari umuntu umbwiye ngo yumvishe hari umuntu umbwiye ngo yumvishemo ngo akantu ngo kagate abajene barasengura taba abantu bivugira ni yavuze hari umuntu igisoka asambwira ngo ariko bro ngo you know ngo numvishemo etse nkwereke ariko nanjye nago nuko nazi iby'imiziki cyane ikintu umukundi yaje gusengura ajya mu buryo burindi direct ariko birangira asesengura ngo numvishemo agateminato Terminator yanuza iyo ni umutipe muri Ghana abira Terminator a deriva aratanga ubwo nyine ntakibazo oya amapiano yose arasa uze gufata time nangerega nakubwiye ngo niyo mpamvu nta kintu ndi gutaka ariko ngo nawe wakumvisha oya nyine nibyo ndi kwirinda ko naba hari umuntu wanjye mfuri wansa cyangwa ushaka ko yarayumvishe wihuta ariko bikarangira ukumvisha ndashaka kuyumva neza rebe niba ushaka kumufatisha nibishoboka namukuriye wapi rekura baritambuke rekura amakuru yose se tuyamaze hari ikindi se twitahire mbere yuko duta hari indi wavuze kare reka duhuruze hari indi wavuze nicyo ngukundira wabonye ko Wizo yatangaje Wizo Manizo good drive bad man yatangaje Teta Sandra nka manager we official manager music deja Teta ni uri gutegura igitaramo cyitwa good drive memories kigomba kuzabera Kampala tariki 3/2 z'ukwa 8 turamanuka nago najya Kampala kabiri nikurikiranye uzajya kukwambonye mfite mbonyi mfite mbo
Hakuwa manuka. Ena na manuka. Yene. Wana manuka. Yungi yuka yizan. Sukuza na magambo se. Chazo se. Uri ya. Hako. Tuzichara. Reka. Tuze gusaba abatuyo barabaguye misiyo nyine. Haje misi. Nuguhamagara badive bose tukanya. Nuguhaya tudize. Ako agutama kamisi yo hari yara. Bose ubu ntiyabibona gahita gutama kamisi. Iyo ubundi iyo ndiyo kaza. Wazanami iyi nkuru. Wazanami iyi nkuru. Ya mbere ni ateta. How is life in Kampala? No muji wa big time. Plus no na wizo manizo agiye gusebra noza good life memories. How he came up with that idea ya yaje gute ikindi ko numva se auditorio yose bere hano ariko nyine you understand the point Rwanda ariko bari kumva ko inkuru zirahari reka turaza kubisaba ubuyobozi turebe niba hari ukuntu twabigenza icyo namenye ko namizi cyane teta yatangiye akazi yahamagaye witwa Tom Cruise oya yahamagaye muyoboke Alex arambwiye ati manager uriya muyoboke umuhamagaye akavuga ngo manager mwakwica ni manager arambwiye ati manager uriya ivugana na James na James na George na Jenny na Gerard teta yamuhamagara arambwiye ati manager urumva good life yafashije umuziki nyarwanda kwiyintegra ibugande true thinkers atabeshye manager wafashije good life I Kigali abanyarwanda bari Kampala n'abanyarwanda bifuza kuza Kampala Kampala ituyemo abanyarwanda benshi kurusha abandi bagiye gutora abantu bagira ngo ni Kigali Kampala ituyemo abanyarwanda benshi kurusha abanyarwanda bari mu mujyi wa Kigali cyane ko Kampala bavuga ko ituyemo n'abanyarwanda barenga you see bagera muri miliyoni 6 ubwo bo nabatuyemo ariko arabayigendamo mujyi wa Kigali ituyemo miliyoni 2 hafi 2.6 so urumva aramubwira ati bwira umuntu witwa Tom Cruise bwira umuntu witwa DJ Pius bwira umuntu witwa David Bayingana buriya David Bayingana buriya David Bayingana David Bayingana na good life bafitanya amateka David ariko nyina amazi n'igihe kinini we namuyoboke na Tom Cruise aka gasitora ubundi bajya bagatera iyo twica ahantu turi kuga bajya gukora indirimbo ya Tom Cruise na good life bagiye muri Jagwa iza bisi none bagira umwaku bahabwa intebe ahanikira hure cyapfize cyamenetse isakenda uri bu kumuyaga n'injoro good life na Tom Cruise umunyarwanda kazi ni mama wa bana banje so bagiye ku modoka yamenetse kirahure kuva Kigali kugera Kampala bro urumva umuyaga n'injoro kandi zira modoka kuntu za zirukanga zicyabaye bahise bigira inama yo kujya bagibihe Toma gicaraho umuyaga ukamukubita yagenda nk'isaha yumva ugutwi gutangiye kuba barafa akavuga bado bayibana bayinga nawe ngwino wumve nawe akatereka bagenda bahana imyanya kugeza indirimbo nyine ikozwe irazi ba mega hit introducing umuziki nyarwanda I Kampala uyu munsi nishimira ko byibuze ibugande baza bahanza Tom Cruise kwiyinda byose ni muzima ariko umuyoboke kwiyinda byose bayingana kwiyinda byose kuri ibyo bintu barahura nase kuko barakoze kandi akazi keza so teta rero uyu munsi ari kubishyuza akabwiye ati guys good life yarabafashije hariho n'igihe bitashobokaga abandi bahanzi bose bibugande bafunze umuntu witwa Radio akavuga ngo ngiye wacu ni mu Rwanda mfite ibyo mwavuga byose mfite amaraso yo mu Rwanda ndashaka gufasha bene wacu b'abanyarwanda nago urugero ku ndirimba Bruce Melody Music ntago wiza arimo wiza na urimo ariko nago urugero ku zora namubajije aramubwira ngo iyo ndirimbo nani yanze no icyabaye ni kimwe habaga habaye mutwo tubazo two kuvuga ngo umuziki muri kuzana ko Bruce Melody yaramaze gukorana na Jamari byabaye byinshi na fiye byatangiye abagande batabyumva cyane nago urugero ku ndirimbo ya Urban Boys na Good Life Kidore oya Kidore ni ya niyo nanoza ahubwo Jackie Chan na Urban Boys oya ndimo ndakubwira indirimbo Kidore ni ya Urban Boys nanoza radio yafashe icyemezo akavuga kuba play again oya iyo ni ya Payasi murancha Urban Boys ni Kidore nande na ni Urban Boys na Good Life
Tech dore ko ari Urban Boys na nuzu n'uyu nguyu wakora Wakibenda Wakibenda afitanye ni pema nini zimaze kumbana nyinshi rega inzoga ariko inye inzoga iyi ndirimbo inzoga se ndazimwa umuntu urafata umuntu unwa mata ni pete kidore bakora iyi ndirimbo umuntu witwa radio wizo habyaragoranye kandi bari Kampala buri ahambo nuhura na hambo cyane ningira imana yo kumostinga cyo kinza njya musubize kuri yo story wizo arabura bien ariko no muri video banza nawe abura ariko kubera ntabwo ari nundi ni muri shooting abura kubera management n'abantu b'Uganda batumvaga ibyo bintu radio ara fighting from arabwira ati my brothers turayikora kandi yarabaye iba mega hit hano mu Rwanda iranabafasha so Good Life ifite memories nyinshi mu Rwanda tetarimo aravuga ati abantu bose Good Life yafashije please mutwere ku rukundo mumenyesha abanyarwanda bari Kampala n'abanyarwanda benda kujya Kampala ku attending igitaramo ntago gihenze akavuga ati ntago gihenze ni 130 by'amashiringi ni hafi 110 by'amanyarwanda VIP ni senkani ni hafi 15 abanyarwanda turaba VIP 15 kirebera sho nta gihombo ubufitemo so ugako karakanyuzemo nako tunyujijemo tetabaye officially nubwo yambwiye ngo yarasanzwe bundi niko byari bisanzwe ariko nyine mu buryo wizo yashyize arabivuga abantu barabimenye ako karakanyuzemo mbere yuko twataka de iyo bita story nimekuye kunda kugiye kundazara eh dusoreza hasa Ninzima se kubyo tsaza. Ndi tuzayigaruka. Ah, nago nayirara. Cyangwa baje ni bihanda. Nago oya nta muntu shanata hanza nkana yihorera. Nundi byazara ndabirangira nta kibazo. Batemo. The thing is, nundi turi Kampala. Let them know. Last time twababwiye ko Shiba Karungi Queen Shiba ari on the way is performing Kigali. This August ninje muntu wa mbere akubwiye ko hatekerejwe The Ben Tegabi arangira ati The Ben arababwira ati byibuze mu biganiro twagirana tugahuza muhere ku $20,000 by'idolari ubwo ni $25,000,000 hafi aho z'amanyarwanda byibuze tujye twaganira bari bateguye igitaramo urumva aya makuru arahari uwitwa promoter wateguye icyo gitaramo aravugira arareba kubitinza aravuga ati na Shiba ntiyayaduciye amakuru akavuga ko Shiba ari kubarirwa hagati y'$10,000,000 and $15,000 by'idolari yego miliyoni 10 hagati ya miliyoni 10 na miliyoni hafi 17 gucyo hagati ya miliyoni 12 na 17 hafi aho ngaho donc wumvishe ubwo urumva range Shiba yabonye bakavuga ati nta kuntu Ben w'i Kigali urivuze kuduca amafaranga aruta ya main artist we abavuyemo headliner Ben avuyemo hasigara ubusiyo kuvuga ngo ariko dushaka gufata Tuff Gang TG imaze igibwira abantu igitaramo nabwira gikora twayi profise tugeta tugikora urumva buri muhanzo muri Tuff Gang tukareba uburyo twumvikana tukabahuriza kuri stage hanyuma nyuma ya Tuff Gang tugashaka abahanzi bano ba new generation tukwafata ubwiza nkuko amubonyeho babushari tukara buryo tubihuza none tugakora ku ngeri zose Shiba akaba kuko ikibazo gihari kugeza kakanye nta kina last time niyo conclusion twabonye usibye kumera nk'ugiye muri club na package nta kiri kirimo nta package iri muri kiri nta mpamvu yuko nta mpamvu nimwe igaragaza ko ukireka ushaka nyine kumva ahantu wataramira kandi none munyengeze ikaba ko si ubwa mbere Shiba abuze ahiri i Kigali last show yiwe n'ubundi inshuro nyinshi azi Kigali ari umuhanzi ukurikiye undi muhanzi yaje ari kumwe na Kizanyer ariko n'ubundi ni hahi Kizanyer hajya bari oya yaje bwa mbere ari kumwe na Rikiba bwa kabiri ari kumwe na Rantan bwa kabiri na Rikiba ukabona ko nubundi kandi none wakaza muri events zisanzwe zizwi East African Party ibintu nk'ibyo ubwo yaje muri event itazwi byabereye ku irebero ntago byagenze neza nawe arabizi muri festival ntago yambeshye nawe arabizi ko bitagenze neza so abantu bakavuga bati noneho kugira ngo iki gitaramo cyuzure nuko cyaba gifite impamvu iremereye nta yihari kugeza aka kanya kuvuga ngo dekeza camp out nta mpamvu nimwe
nyine nuko ni nkuko wajya dekeza wasotse ni nkuko wajya mu kandi kabyinira kari ko kose cyamuyindi hotel yari yo yose gushyiraho bushari na bwiza nyine no kugira ngo ureshye babakunzi babo bazaze mu gitaramo okay sasa rero kugezaho ntago ikibazo kiravuka kuko kuba washakaga ba rekura emire rekura wicinyanza rekura ikibazo cyabaye hari ubuyobozi bwa hotel bugena buvuga ngo twe turashaka ibi n'aba promoters babiri sibyo yego hari uwitwa Bosco wahoze ari boss ari manager wa Demira Hotel yego nene we wateguye igitaramo cya Tough Gang na cha Jipori na majituge cha Hombe Petit Stade yego uramuzi the best man yibunda kunda kwita the best manager cyaje bakubitaka ngakuzura yego urumva hakaba nundi muniga umwihininzi bya hatari nje nemera kwa ngunda abana bihiringa ariko bitavuze ko na Bosco namwemera witwa Legi Banks Legi Banks uramuzi yahoze ari umuhanzi ntibyagenda uko abishaka nyuma bivamo ajya mu gutegura ibitara we ni umuntu abantu yashimwa mwabaye mwatangiye muri abahanzi ni umuntu ucunga ku muntu ufite akantu agahita avuga ariko nagufasha yego so numwe optimist mu gutegura icyo gitaramo rero nubwo nandi kuganisha ahatangiye kuvuka ibibazo mu gutegura icyo gitaramo Bosco ni wari promoter niwe muntu watangiye afatanyije ariko na Leg Banks bose bakorana muri ya hotel ya giteguye bakorana bya hafi na hafi imikoranire ubone imeze neza sibyo nyuma haza kuzamo imwe bya kinyarwanda umwe ya Bosco yapangiwe Leg Banks akajya kwa boss atari kurumva Bosco ashaka kuzana Tough Gang kandi abantu baba Tough Gang bararaburije reka twishakira abajene bashya bapanga ibindi ntibabyumvikaneho kugeza kakanya iyo timu yo yamaze gusenyuka tayari mwibanga rikomeye departed ways uyu munsi uhamagaye Bosco niba naguhamagaye uri umusponsor w'igitaramo cyangwa ufite ikindi kintu uzakorana nabo Bosco uramuhamagara akakubwira ngo akagwa nimero za boss wa hotel uyu munsi re uhamagaye Leg Banks ukamubwira utari kose ko Bosco twavuganye ibi arakubwira ati ni ngiye ukeneye kuvugisha monshere urumva ubaho bigeze ibintu ntago twa twivuze kubera ko ari amatiko ari aho ngaho twa dushaka ibintu ntibizapfapfana kugira ngo n'umuntu arurugiye kugura n'itike ubutumwa n'ubu yego nyiri iyi hotel niwe wateguye igitaramo yego making ashaka kukoze promotion y'iki gitaramo byibuze tumaze kwemeranya ko nta mpamvu iremereye ihari yatuma abantu baza muri icyo gitaramo kandi tuzanabyina n'itsinzi urumva izabyinwa izaba yabyinwa izanabyinwa izaba yabyinwa imitsinzi iri muri Odds kutariki 27 Odds tuzayivuga next time haracyari iminsi hari ama event ubundi hano izaba rehata hajya nawe warunesheje abate wowe bosi namenye ko ari umubyeyi sinembizi ko ari n'umubyeyi uyu mubyeyi wishoreye amafaranga muri iki gitaramo njyewe nabikubwiye iyo ngize imana nkabona umuntu mushya muri game ndishima nkumva ndasubira niba ushoye amafaranga yawe simba nifuza kuhomba kuko iyo uhombye ukagenda bintwara indi myaka myinshi kujya utubona undi mushoramari uza muri uyu muziki mama wacu cyangwa se wa mubyeyi we ntago muzi ntago tuziranye gerageza uzibica cyo Bosco yagenda Leg Banks yagenda n'undi wese yagenda igitaramo kikaba uwagiye we I don't care nuhara I don't care ariko mugerageze mufatirane ibyo byuho byose ntibize guteza ikibazo kuri iki gitaramo amafaranga yaratanzwe nta utarishyuwe so amakuru ku gitaramo cya Sheebah Karungi nicyo ngicyo icyo nakubwira nuko kizaba gusumwuka wose sawa mu bagitegura ndumva ari byo ngibyo reka dushimira abantu ibintu ni byinshi kuganira ni byinshi ariko ubwo mabemeye nawoze mbona uri kumwe nanje Mutoni dufite Varionel Sentore tuzagira umwanya wo kuganira nawe abonye ko na Deje na Narinaha ariko nyuma y'igihe ari mu Bubiligi araza don't worry urumva Diva mukunda kubi Diva kunda na Deje nana uze ko bose ari bikara buryo sana nani igikara ego ku kinshi cyane gusa nana ari Marie bro
Sharing is caring. Ntabwo yemerewe gukunda umugore w'abantu. Sharing is caring. Ni icyaha mu mategeko icumi. Imana! Ase kuki mutanasoma Bibiliya ngo mwubahe icyanditswe gitagatifu? Twebwe turi gukeringa. Mu mategeko ntuzigere. Ase umubwirize kugira ngo kaspa byihuza kize. Bibiliya rero iyo tugeze mu rutangi mutangira kubeshya. Evi dusoze. So dusoze zanga kubera ko iminota ibintu bya Danana n'ibintu bya Magic the Black. Dufite byinshi byo kuvuga. Makuru ni menshi. Showbiz ifite amakuru menshi. Reka dusoze. Reka dusoze zanga kaspa. Ase ufite amakuru menshi uzama by the way ndaza kuyakubwira inyuma. Ndumva rero twashimira abantu bose baturebye ariko mugiye hano mu sharing mu liking mu banatubwira ibitekerezo bifuza ko ubuta commenting for the next time turagaruka tubatama banaze banatubwire bati wenda urabona njya numva muri karitsiye babeshya ari ibinyoma byinshi bigenda bibeshya mwazatubwiye kwiyi nkuru twe turi tayari batereke muri comment turi tayari hano asante sana.